bakristo bavandimwe nongeye kubasuhuza reka nanjye Dani ya Lumen TV dukomeje n'ikiganiro cyacu dusome gatigisimu igice cya gatandatu aho tugiye gukomeza n'ikiganiro cyacu tugiye guhera ku mutwe ugira uti isakaramento ryo gukomezwa ijambo ry'Imana bagezeyo basabira abanyasamariya kugira ngo bahabwe Roho Mutagatifu kandi nta n'umwe muri bo yari yaramanukiyeho bakaba bari barabatijwe gusa mu izina rya Nyagasani Yezu. Ubwo Petero na Yohani baramburiraho ibiganza maze bahabwa Roho Mutagatifu. Byakozwe n'intumwa umutwe wa 8 umurongo wa 15 kugera ku wa 17. Ugukomezwa ni iki? Ugukomezwa ni sakaramento Yezu wazutse aduhamo imbaraga zihariye za Roho Mutagatifu zituma tubera Kristu abagabo mu bantu. Roho Mutagatifu udutuyemo atumarira iki? Roho Mutagatifu udutuyemo atuma tugira ubugingo bw'Imana, akatubera urumuri rutwumvisha neza inkuru nziza ya Yezu Kristu kandi akaduha imbaraga zo kuyikurikiza twishimye. Igituma abakristo bose bagomba kubera Kristu intumwa ni iki? Abakristo bose bagomba kubera Kristu intumwa kuko bose bunze ubumwe nawe, bakoherezwa nkawe mu bantu kandi bagahabwa imbaraga za Roho Mutagatifu. Yezu ati nk'uko Data yantumye nanjye ndabatumye. Isakaramento ry'Ukarisitiya. Mbere y'umunsi mukuru wa Pasika, Yezu amenye ko igihe cye cyo kuva ku isi agasanga se cyegereje, ko yakunze abe bari munsi abakunda byimazeyo. Yezu yaremye Ukarisitiya ryari? Yezu yaremye Ukarisitiya ku wa 4 Mutagatifu araye ari budupfire. Ukarisitiya ni iki? Ukarisitiya ni sakaramento ririmo Yezu Kristu we rwose, umubiri we n'amaraso ye, ibimenyetso by'umugati na divayi, akatubera icyarimwe igitambo, imfungwa n'inshuti tubana. Igihe Yezu yavugaga ati iki ngiki koko n'umubiri wanjye ugiye kubatangirwa, iyi koko n'inkongoro y'amaraso yanjye yagiye kumenerwa mwebwe, yakoze iki? Yezu yavugaga ati iki ngiki koko n'umubiri wanjye ugiye kubatangirwa, kuko n'inkongoro y'amaraso yanjye agiye kumenerwa mwebwe, yahinduye umugati mo divayi, umubiri we n'amaraso ye yitura se. Yezu avuga ati mujye mubikora urwibutso rwanjye, yakoze iki? Yezu avuga ati mujye mubikora urwibutso rwanjye, yahaye intumwa ze n'abazizungura ububasha bwo gutura umubiri we n'amaraso ye kugeza igihe azaza mu ikuzo. Icyatumye Yezu ari mu Ukarisitiya ni iki? Yezu ari mu Ukarisitiya kugira ngo twifatanye nawe mu gitambo yatuye se, twibwe kandi ko twamamaza urupfu rwe n'izuka rye, kandi ngatubera ifunguro ry'ubugingo bw'iteka. Uko Kiliziya itura igitambo cy'Ukarisitiya. Misa ni uguhimbaza ijambo ry'Imana no gutura igitambo cy'Ukarisitiya. Misa ni iki? Misa ni ikoraniro ry'abayoboke ba Kristu bakikije umusaserdoti bateze amatwi ijambo ry'Imana kandi batura igitambo cy'Ukarisitiya. Ubumwe bwa Kristu na Kiliziya bugaragazwa n'iki mu misa? Ubumwe bwa Kristu na Kiliziya mu misa bugaragara abayoboke bateraniye mu izina rye mu ijambo rye basoma mu byanditswe bitagatifu, mu musaserdoti ugaragara mu cyimbo cye, ariko cyane cyane ku buryo bw'umwihariko umugati na divayi byahinduye umubiri we n'amaraso ye. Ibihe by'ingenzi bya misa ni bingahe? Ibihe by'ingenzi bya misa ni bibiri: igihe cyo guhimbaza ijambo ry'Imana n'igihe cyo gutura igitambo cy'Ukarisitiya. Mu gihe cyo guhimbaza ijambo ry'Imana dukora iki? Mu gihe cyo guhimbaza ijambo ry'Imana dutega amatwi ibyanditswe bitagatifu, tukemera gutungwa n'ijambo rye. Umuntu ntatungwa n'umugati gusa, ahubwo atungwa n'ijambo ryose rivuye mu kanwa k'Imana. Matayo umutwe wa 4 umurongo wa 4. Mu gihe cyo gutura igitambo cy'Ukarisitiya dukora iki? Mu gihe cyo guhimbaza ijambo ry'Imana hamwe n'umusaserdoti twifatanya na Nyagasani Yezu we wituyeho se igitambo. Igitambo Yezu yatuye Imana se ku musaraba ni ikihe? Ku musaraba Yezu yituye Imana se igitambo kidukiza ibyaha, kikaturongera ubugingo bw'iteka, nicyo gitambo cy'isezerano rishya. Igituma igitambo cy'Ukarisitiya ari kimwe n'igitambo cy'umusaraba ni iki? Igituma igitambo cy'Ukarisitiya ari kimwe n'igitambo cy'umusaraba, kuko kuri alitari kimwe no ku musaraba ari Yezu Kristu we witura se igitambo,
ndetse ko ku musaraba Yezu yapfuye kuri aritari akaba atagipfa. Igituma igitambo cya Yezu mu misa ari icyacu natwe ni ikihe? Igituma igitambo cya Yezu mu misa ari icyacu ni uko twese hamwe n'umusaserodoti dutura umubiri n'amaraso bya Kristo, kandi twifatanyije nawe dutura imibereho yacu, imirimo yacu hamwe n'ibiremwa byose. Mu isangira ritagatifu duhabwa nde? Mu isangira ritagatifu duhabwa umubiri wakijijwe wa Kristo, utubera ifunguro ritubeshaho iteka. Yezu ati urya umugati azabaho iteka ryose. Mu isangira ritagatifu Yezu akora iki muri twe? Mu isangira ritagatifu Yezu yifatanya natwe rwose, akatwunga n'abavandimwe bacu, akadukomereza ubugingo bw'Imana kugira ngo turusheho kurangiza neza ubutumwa bwacu mu bantu. Mbese Yezu uri mu Ukarisitiya? Mbese Yezu ari mu Ukarisitiya? Nta gushidikanya Yezu ari mu Ukarisitiya rwose, ibimenyetso by'umugati na divayi, kandi agakomeza gusangira ikuzo na Se. Twitegura dute guhabwa Ukarisitiya ku buryo bukwiye? Twitegura dute guhabwa Ukarisitiya ku buryo bukwiye, twicuza ibyaha byacu, tukanahabwa penitesiya bibaye ngombwa, kugira ngo tugire inema ntagatifu, kandi tugatura misa yose tubishyizeho umutima. Bakristo bavandimwe, dusoreje n'igice cya 7 cy'ikiganiro Dusome Gatigisimu. Ndabasaba gukurikirana ibiganiro byose, yaba ari ibyo dukomeje gusoma ndetse n'ibyabanje. Niba waracikanywe, nibagirwe gukora subscribe kugira ngo dukomeze tubane kandi dukomeze twunguke ubumenyi. Murakoze, mugire amahoro y'Imana.